reka twongere tubasuhuza inshuti bakoze mukurikirana ibiganiro byacu. Reka uyu munsi bagezeho zimwe mu ncamake zo ku munsi wagiye ugenda hirya no hino mu matora, nk'uko inkoko yari ingoma kuri buri munyarwanda wese kugira ngo tubashe kwitorera umukuru w'igihugu ubereye u Rwanda ukwiriye kutuyobora muri manda ikurikira. Byagenze neza ku masite agiye atandukanye, ndetse abaturage bitabiriye ku bwinshi cyane, ndetse binagaragaza icyizere cy'uko umukandida w'umwaka uri buze gutorwa azaba afite amajwi menshi kurushaho, kubera ko abaturage bitabiriye cyane ku buryo n'amasaha yari yateganyijweho y'amatora kuba yarangiye yongeye kwegezwaho kugira ngo hongerweho ikindi gihe abaturage babashe gutora neza, n'amatora agiye arangwa n'umutekano ahantu hose. nk'uko mubibona hano ni igihe His Excellency yazaga nawe gutera intambwe kugira ngo abashe gutora. Uramubona agaragiwe n'umuryango ndetse n'abamurinda. Uhagarariye PSD nawe akaba agize icyo atangariza RBA mu kiganiro bagiranye, ababwira ko ndetse nabo bafite icyizere. Reka dukomeze dutegereze turebe uko amatora aza kugenda, uko abanyarwanda bayitabiriye kandi ubona babifitiye ubushake uko birakwiye. Reka dutegereze tuze kumenya ngo ese ninde uri buze kwegukana uyu mwanya wo kuyobora iki gihugu. Gusa amahirwe nk'uko benshi bakomeza kugenda bayatanga, biravugwa ko umukandida wa RPF yakomeje kwitwara neza, kubera ko n'abaturage twagiye tuhura nabo hirya no hino tugira nabo ibiganiro bagutangariza ko rwose bamufitiye icyizere, ndetse ko bifuza ko yakomeza kuyobora igihugu. Gusa buriya ukuri kwa nyako kurangira ari uko nyine amatora arangiye hatangajwe uwegukanye umwanya wa nyawo. Ku masite agiye atandukanye rero ni uko byagiye bigenda, urabona abaturage bitabiriye cyane, ndetse n'ingabo z'igihugu nk'uko turi kubibona ukwiriye kuyobora u Rwanda. Reka rero turaza kugenda tubagezaho izindi ncamake z'uko ibintu byagiye bigenda.